In Grammy Fashion Store. Waba wifuza gutegura impano z'ubukwe, uri umugeni cyangwa se uziranye n'umugeni ufite ubukwe? Mwirinde stress, uze tugufasha gutegura impano. Dufite product zitandukanye wategurira abantu benshi batandukanye, abamama, abakobwa, ingeri zose muri rusange. Ubaye ushaka kutagira stress, wagana Grammy Fashion Store tukabafasha. Dufite amasakoshi, dufite ama echarpe, dufite clutches, dufite utundi twa accessoire twiza cyane kandi ku biciro bito bito. Nimutugane tubafashe gutegura impano nziza kandi ku mafaranga make. Ubaye wifuza kutugana aho dukorera, dukorera Kicukiro Centre, mu nyubako iteganye na MTN Service Center, ahahoze hakorera BK. Ubaye ushaka kutuvugisha kuri telefone, nimero ni ziri muri screen uri kubona imbere yawe. Ni karibu aho waba uri hose, dukora delivery kandi mu gihe twumvikanye.